Izo nzu mbe waje. Wa kintu zo Wareka kumukoraho ushaka. Urwo rwana rwawe nigera ukubise. Owe, mbabarira. Nigera ukubise. Oya, nta Mana yanjye ko wambabara ukareka kumukora ko natwirukana turi bugiye guma hano, ndakwigiye. Mbwire wa ruguru undi munsi n'ikindi gihe utazongera kujya. Mana mwihorere, mwihorere. Umva wa kana we, vayo hano. Umva, zana ako kana kawe hano, zana urwo rwana rwawe. Vayo wa Umwana, ariko mva bapfira ku mwana. Basi niba ushaka kumukubita, ngiye nkubita ibyo ushaka byose, ariko ndagira umwana. Mbuzi chéri, iki kigoryi cy'umugore n'umwana banciye ibirenge, bankubise. Reba ukuntu yangize, reba iki yankubise uno mwana. None uzi ko uno mwana wasigaye nankubita? Birashoboka se cyangwa uramubikira wamukubise sha? Reba ukuntu inzara zanjye bazigize, reba ukuntu bazigize. Noneho ibaze rino dore ry'umwana kwifata rikankubita ikiza amatama. Ubirukane, njye nta kindi kintu nshaka kuvugana nabo. Niko byagenze? Patro yari ari kumwitira mama, kandi ndamukunda cyane, kandi nawe ariko ko kandi umuntu natuma umuntu amukunda. Oh, that's good. Chéri, ngo iki? Ujya kumva kujya gushyigikira imyanda y'abantu idafite n'ikimaze muri uru rugo, usibye kwirirwa barya batesha umutwe abantu hano. Uri akagabo sha. Eee, ni akagabo. Uri akagabo, nanjye ari ngiye ku ngano yanjye ngana ntya, nta muntu wa Akagabo. wahangara mama, ntibishoboka. Ubu ugiye ku ruhande rw'izi ngegera. Ntabwo bishoboka burya. Rw'imyanda. Umubyeyi w'umuntu ni ikintu kidasanzwe. Umubyeyi w'umuntu ni uwo guhabwa agaciro. Niba wakubitaga nyina, agomba guhagarara ku mubyeyi we.